kabisa wamara gutereka agira ngo umuntu kujye kukurangurira kakungura reba itari kakungura reba aha hari tanja abakiriya baraboneka nta kibazo nagira inama abandi bagore bakinjira mu mushinga bagacuruza amaboko tukayakura mu mufuka birinda gusa arabiragutunze we yamari angewe andwayiti yamari inzu ubu ndatuye neza ntanzu nari mfite ubu ndatuye meze neza mpagaze Rwanda ku nkunga y'abaterankunga turashimira ibikorwa yaduteye byo kubakira abantu batishoboye nk'uko mubibona twubakiye umwe utishoboye wabaga hanze ariko ubu igikorwa aho kigeze kirashimishije cyane ese hari icyo wabivugaho ku byiza bagukoreye ndashima imana kuko nararaga hanze none baranyubakiye barakoze imana izabaha umugisha ubu uri kumva hari icyo ubaye oya ntacyo ubu ni umunyenga rwose munyenga washobora kutwakira se ngo natwe tujye mu nzu mwajyamo nta kibazo ni kare murabona ko n'ubundi bushobozi ku bw'umubyeyi yegerejeho afite amashanyarazi ndabona ntacyo abaye muri make ibyo ni ibyo gushimira abaterankunga nk'uko natwe turishimye cyane kuko hari aho byakuye bamwe mu bwigunge babigunze ibyo turabishimira abaterankunga cyane baje kudusura kugira ngo turebe aho bakubariya icumbi ariko byahebutse n'umunsi w'igihangari rero barayubatse n'imvura umwana akareba ntiyakeneye icyikoni n'ubwo batari bagisakara ariko ntacyo kizasakarwa ngo gishimire imana turashimira imana gukora mu igare nk'iyi buri gikoresho twinshi yakenera nka gushyira ku rupapuro kwamba nk'uzi akunda kugashyira mu muntu uhita bakajya uri nta muntu arekereye hirya